Zahora
kugira nabyo byubaka ubuzima bwanjye ubu ndacyama nkasinzira najya guhaha nkaronka umugisha uwiteka tanga abari wukugendaho Violeta Lafayette Tonto Kadahi Madame Sandra Anne Vastaf Love. Après cette musique, on va mettre une musique de CE1. CE1? Oui. CE1? Oui. Miss Hulda, did you prepare something for CE1 also? Après CM1, ça sera CM2. Aujourd'hui, les enfants, vous êtes libres de danser, jouer, sauter comme vous voulez. Et vous avez tout cet espace. Ok. 1 Métis de monde kumtima n'abandi mwese mutwifuriza ibyiza turabakunda cyane I love you. Yo, uyu ni yadufashije annonce yata aka Sister Abla. Yo man. Munava kure, kure, kure. Munambara n'ibyago. Akiheba. Wiruka mu rugamba, kubuzima n'ibyoroshye. Uwakwifata akabivuga nabwariwe. Uwakwifata akabivuga nabwariwe kugira neza nabyo n'ukuri nakubisa nimusubira mu murima mujye mureka mama wanjye azinge kugira ngo mubone ibyo murya urumva ugoshe ko ntabwo nzi guteka uzabisabwa imbere n'imigisha itagabanyije mwangiriye neza mu buzima bwiza n'abana banjye turashima Imana ahantu kure itagukura kandi igukereje iragutegera kandi igusekeje uraseka cyane ukanezerwa kuvuguwe neza n'abana banjye turishimye ku buryo mutabyumva ubona ugira n'urukundo bakwigireho tonto baraka ndagushimira bagiti ndagushimira Sister Abla girl Sinzarekera gushima Memukiye mwese ndabasengera Mugubwe neza imbabazi ku mutima Ahantu kure itagukura Kandi igukereje iragutegera Kandi igusekeje uraseka cyane Ukanezerwa kuvuguwe neza Ahantu kure itagukura Kandi igukereje iragutegera Kandi igusekeje uraseka cyane
uyu ni yadufashije annonce yata aka sister abla yeah man Ibyago akiheba wiruka mu rugamba ubuzima nibyoroshye uwakwiriye neza kundiba y'umutima wanjye niho havuye gushima nabonye ishusho y'Imana mu muntu cyubaka umutima wanjye namwijima hoya n'agahinda n'umunezero gusa I never stop loving warangaje wankoreye byinshi kandi byiza I never stop loving warangaje wankoreye byinshi kandi byiza I never stop loving narangani nangoreye byinshi kandi byiza I never stop loving narangani nangoreye byinshi kandi byiza nzahora nshima iyi neza uwo ngirira uwo mutima Imana yaguhaye Gushima uwangiriye neza kundiba y'umutima wanjye niho havuye gushima nabonye ishusho y'Imana mu muntu cyubaka umutima wanjye namwijima hoya n'agahinda n'umunezero gusa bwanje ubunda cyamanga sinzira najya guhaha nkaronka umugisha uwiteka tanga abari wukugendaho Violeta Lafayette
tonto kadahi madame sandra ane munava kure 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 munabara nivyago akiheba wiruka murugamba kubuzima nivyoroshye uwakwifata akabivuga nabwariwe uwakwifata akabivuga nabwariwe kugira neza nabyo n'ukuri nakubisa nimusubira mu murima mujye mureka mama wanyu ahinge kugira ngo mubone ibyo murya urumva ubwo se ko ntabwo nzi guteka uzabisanga imbere n'imigisha itagabanyije mwangiriye neza mu buzima bwiza njye n'abana banjye turashima imana ahantu kure itagukura kandi yigukereje iragutegera kandi yigusekeje uraseka cyane ukanezerwa kuvuguwe neza abana banjye turishimye ku buryo mutabyumva ubu nugira n'urukundo bakwigireho tonto baraka ndagushimira bagiti ndagushimira bagiti ndishimye kuba muje kunsura imana izabaha umugisha Afrimagis yankuye mu mwijima ndabashimira mwese ndabashimira abampemukiye mwese ndabasengera mugubwe neza imbabazi ku mutima ahantu kure itagukura kandi yigukereje iragutegera kandi yigusekeje uraseka cyane ukanezerwa kuvuguwe neza
byo Tuba kubuzima bwanje Ubunda chama ngasinzira Najya guhaha nkaronka Umugisha uwiteka tanga Abari wukugendaho Yo, uyu ni adufashije anonsi ata aka Sister Abla Yo, man